Shalom, Kristo Yezu akuzwe. Turi kuwa gatandatu tariki ya gatatu ukwezi kwa cumi 2022. Uyu munsi ni umunsi wagenewe umubyeyi Bikira Mariya, umubyeyi twubaha dukunda, abakunzi be, abakristu gatolika bajye bamwibuka ko ari inyenyeri ituyobora muri ubu buzima. Urugero rwe rudutera imbaraga mu muhamagaro wacu w'ukwemera. Turahimbaza kandi abatagatifu Kandida na Gerardi, abitwa ayo mazina mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cya Yobu, umutwe wa 42, umurongo wa mbere kugeza kuwa gatatu, n'umurongo wa gatanu kugeza kuwa gatandatu, n'umurongo wa 12 kugeza kuri 17. Yobu asubiza Uhoraho agira ati, nzi ko ushobora byose kandi nta mugambi wawe uburizwamo. Bavandimwe, iri jambo riduha mizero, nta mugambi w'Uhoraho uburizwamo. Nushaka uzanyure mu muriro waka, nushaka uzanyure mu mazi ntuzarohama, nushaka uzanyura mu rupfu ntuzapfa, nta mugambi w'Imana uburizwamo. Reba mu mateka yawe, urasanga ibyo yubavuga nawe hari umunsi byakubayeho. Hari igihe wabonaga byarangiye, ariko Imana irongera iratangira, irakurema, iguha imbaraga, ubona urazanzamutse, ubona urahagurutse, none uyu munsi ufite ubuzima kandi Imana yarakurinze. Rero bavandimwe, ntitukihebe bibaho. Kwiheba nicyo cyaha gikomeye imbere y'Imana, kuko ni ukugaya Imana, ni ukugaya ubushobozi bwayo. Kugera kure siko gupfa, umunyarwanda yarabivuze. Niyo mpamvu igihe cyose muri byose n'ahantu hose gihora na mizero. Yo bati, ninde wagutakambira kandi atagira ubwenge? Ni koko napfuye kuvuga nasobanukiwe, mu bukiri bitangaza bindenze kandi ntazi. Ubundi najyaga nkubwirwa mu nkuru, none narakwiboneye n'amaso yanjye. Niyo mpamvu nicujije ibyo navuze, ndabyihannye nicara mu ivu no mu mukungugu. Bavandimwe, burya koko ubabaye avuga menshi ndetse akaba yarengera. Uko niko byandegendekeye Yobu, ariko Yobu ni wowe, ni njyewe. Iyo tugeze mu mibabaro, mu bigeragezo, tuvuga menshi, dutuka Imana, turivovota, turayigaya, tuyigayira abandi, turayisebya, mbese tuvuga ibiriho n'ibitariho. Gusa Imana yuzuye impuhwe n'imbabazi. Ariko Yobu nubwo yageze kure mu bibazo yari afite, ariko yanageze kure mu kubona Imana, hari intambwe yateye. Niyo mpamvu avuga ati, ubu noneho niboneye Imana, narayibonye. Bavandimwe, reka nifurize buri wese muri twebwe, nugira n'ibigeragezo uzarangize uvuga nka Yobu ngo nabonye Imana. Hari igihe ujya gusura, hari igihe nagize amahirwe yo kujya nsura abarwayi, ugasanga ugiye gusura umurwayi yararembye, wenda yacitse akaguru muri akisida, cyangwa se ararwaye amaze umwaka mu bitaro, ariko ukumva arakubwiye ati, ni ukuri nabonye Imana. Nubwo ndyamye aha, nabonye Imana, nabonye urukundo, nabonye abavandimwe, nabonye ibyiza, Imana iracyantunze, iracyanyishyurira ibitaro, nabonye Imana. Wowe se, mu bubabare bwawe, wabonye Imana cyangwa wabuze Imana? Kuko hari n'ububabare bubuza abantu Imana. Umuntu akavuga ati, nyagasani ndageragejwe ngusezeyeho, nyagasani napfushije abantu ngusezeyeho, nyagasani navuye ku kazi mpemukiwe bangambaniye ngusezeyeho, ugiye hese muvandimwe? Kuhunza Imana, ninde uzagukiza? Mureke rero tugaruke ku Mana, tumenye ko ibigeragezo bidafite uburenganzira bwo kutuvana ku Mana. Yobu aratanga ubuhamya bw'ukuri kuzima.
ntabwo Imana ihari kuko nta kigeragezo ufite. Hari abantu bajya basenga amasengesho y'ubupagani ngo mana nunkiza nzamenya kuri Imana, mana nunkorera iki nzamenya kuri Imana, mana nibigenda gutya nibwo nzamenya kuri Imana. Reka da, nyamara nitanabikora ibyo byose uvuze cyangwa utegereje, nitanabikora izakomeza ib'Imana, kuko Imana ntabwo ib'Imana iyo bitewe nawe. Imana nuhoraho iminsi yose kandi ifite uburenganzira bwo gukora ikishatse mu buzima bwacu. Iyo roho tuhageze tukamenya ko Imana ari Imana, byagenda uko nshaka bitagenda uko nshaka, Imana ni Imana. Nuko uhoraho aho umugisha Yobu urenze uwo yahoranye. Bavandimwe, ntabwo Yobu yashubijwe ibyo yari afite, yahawe ibindi, ariko nabyo byitwa umugisha. Ntukizirike ku byago wabonye ngo uhore ugaya Imana bikubuze no kubona umugisha mushya Imana yaguhaye. Nigeze kumva umugore wapfushije umugabo ashaka undi mugabo, ariko igihe cyose yahoraga abwira umugabo we umugabo we wa mbere, ntabwo wankunda nk'umugabo wanjye wa mbere, ntabwo wangurira imyenda myiza nk'umugabo wanjye wa mbere, ntabwo wampa ibyishimo nk'u ese urumva urwo rugo ruzamara kangahe. Hari igihe Imana iduha ibyiza ntitumenye kubyakira. Rekura ibyo wabuze wakira umugisha mushya. Hari abantu benshi bananiwe kurekura abo bavindimwe, bigatuma n'abavandimwe Imana iboherereza, Imana ikakoheza umuvandimwe ngo agukunde, akwiteho, akugirire neza, ariko ugahora uziritse kuri wa wundi wapfushije. Uti nyagasani ndishima se narapfushije kanaka, nyagasani ndambara neza se, ninde uzabibona? Muvandimwe nk'aho abo muri kumwe batakigira amaso. Reka dusabe Imana turekure ibyo yatwambuye, kuko ntago twabasha kuburana nayo, hanyuma twakire umugisha mushya nk'uko Yobu yawakiriye. Hanyuma Imana byanze bikunze niyitanga amahoro izaguha ayo mahoro. Yobu rero ashima umugisha Uhoraho amuhaye, hanyuma ngo abaho, ubundi apfa yisaziye neza, yarabonye ibintu n'ibindi. Yagiye yarigishijwe n'ubuzima, asigira twese isomo ry'uko dukwiye kubaho. Yobu ntiyaretse Imana ye. Yobu Imana yaramuhaye, Imana yarishubije, arakomeza arayisingiza. Muvandimwe, igira kuri Yobu, nawe umunsi wabaye Yobu ntuzatuka Imana. Turazirikana kandi Zaburi 119. Uhoraho, umurikisha uruhanga rwawe ku mugaragu wawe. Dukeneye urumuri rwawe nyagasani kugira ngo tugende muri iyi si dufite amizero. Na Ivanjiri ya Luka umutwe wa 10, umurongo wa 17 kugeza kuri 24. Muri icyo gihe abigishwa ba Yezu 72 bagaruka bishimye cyane bavuye mu butumwa, bavuga bati: mwigisha, na roho mbi ziratwumvira, zatwumviye mu izina ryawe. Batangira nyine kwitaka no kwitakuma, birumvikana bari bishimye, baha Yezu raporo y'uko byagenze, bumva koko ububasha bw'Imana bubariho. Yezu ati koko nabonaga sekibi ahanuka ku ijuru nk'umurabyo. Ati mbahaye ububasha bwo kuribata inzoka za manyenga n'ubwo gutsinda umwanzi wese, kandi nta kizashobora kubahungabanya. Muvandimwe, wahawe ububasha bwose. Erega buriya impamvu ububasha bwa Yezu budakora ni uko tutamwizera. Uwizera Yezu aranesha kandi imbaraga z'Imana ziramukoresha. Muze rero twiyemere ko turi kumwe na nyagasani, kandi nacyo cy'ingenzi. Nyamara dore icyo Yezu yongeyeho: nyamara nimwishimire ko roho mbi zibumvira, ahubwo nimwishimire ko amazina yanyu yanditse mu ijuru.
muyandi magambo nimwirare ngo mwibagirwe gukorera Imana kuko ikigamijwe n'ukugira ngo muzagire mwijuru amazina yanyu acyanditse akigaragara bavandimwe gukorera Imana si ugukora umunsi umwe si ugukorera Imana icyumweru kimwe ngo bivemo gukorera Imana n'ubuzima bwose maze igihe Imana izaguhamagara ukaba ukiri kumwe nayo kandi izina ryawe ricyaretse mu gitabo cy'ubugingo ako kanya rero Yezu ngo ahimbazwa na Roho Mutagatifu ati dawe mutegetsi w'ijuru n'isi ngushimiye ko ibyo wabihisha abanyabwenge n'abahanga ukabihishurira abaciye bugufi kuko dawe niko wabyishakiye muvandimwe ese waba warakunzwe kuko hari icyo watanze waba warakunzwe kuko uri intungane waba warakunzwe na data wo mu ijuru kuko uruta abandi rekada Imana niko yabyishakiye yagukunze ku buntu bwayo bavandimwe urukundo twakunzwe ni urukundo rushingiye ku mpuhwe z'Imana gusa Yezu ati byose nabyeguriwe na data kandi nta uzi mwana uwari we keretse data nta nuzi data uwari we keretse mwana n'uwo mwana ashatse kubimuhishurira muze rero tujye dushimira Imana kuko ibyo twahawe n'ukuri n'ubuntu bw'Imana tubeshejweho n'Imana kandi mwana aradukunda na data akadukunda tubereho kwishima bavandimwe n'ukuri sinzi ko tujye dutekereza uburyo turi abana b'Imana ngo biduhimbaze bidushimishe dutarake tubyine dusingize Imana twabifashe nkaho bimenyerewe twumva ntacyo bikivuze ariko ko umwana w'Imana n'iby'igiciro gihambaye kandi nta wabasha no kubitwambura hanyuma rero Yezu ngo ahindukirira abigishwa be ati hahirwa amaso abona ibyo muruzi ndababwira ukuri koko abahanuzi benshi bifuje kubona ibyo muruzi ntibabibona no kumva ibyo mwumva ntibabyumva twese rero twarahiriwe kuko Imana iri mu mateka yacu muvandimwe hari igihuganya ukarira ukaboroga ugataka ukijujuta ukibagirwa kuri umwana w'Imana uyu munsi ufata umwanya maze urebe utangare ushime n'ukuri ubyinira Imana kuko data yashatse kugukunda kandi ntacyo yaguciye kandi azagukunda ubuziraherezo ibyo nibyo Yezu yaje kukubwira ubimenye watangira kubaho unezerewe kandi uwo munezero uwusangiza n'abandi hari abaririmba kuko banyoye inzoga hari abaririmba kuko bagiriye abandi nabi bakabatwara ibyabo ariko uwo si umunezero hari abaririmba kuko bari mu cyaha ariko uwo si umunezero umunezero nyawo ni ukumenya ko Imana igukunda nawe ugatangira ukitoza kuyikunda kandi ukabaho muri iyi si uzi ko hari aho ugana iwacu ku Mana iwacu aho tuzishima tukayisingiriza ibyiza byose yatugiriye ku buntu bwayo iyo Mana rero ndayisabye igusendereza umugisha wayo iguherekeze mu rugendo urimo rwose maze uzagereyo amahoro aho uzayishengerera ubuziraherezo iguhe umugisha iwuha abawe bose urakabaho
busa.